Gana Action niba ushaka kwiga indimi, gana Action ushaka kuba umusirimu, gana Action. Aho neza, amazina yitwa Sangano Siringa, n'umwe mwigisha isomo rya démarrage muri Action College. Ese wari uzi ko abanyeshuri benshi batsinda isomo rya démarrage kubera kutaryiga neza cyangwa se kudasobanukirwa ibintu bimwe na bimwe bikorwa mu isomo rya démarrage? Uyu munsi tugiye kubasobanurira uko wakora démarrage neza ndetse n'ibyo ugomba kwibandaho mu gihe uri gukora ikizamini cya démarrage. Ubusanzwe imodoka ya démarrage iba iparitse inyuma y'amakona, ko duhagarara inshuro ebyiri mu makona: tuhagarara hambere, tuhagarara n'aha kabiri. Ubusanzwe rero imodoka igomba kuba iparitse inyuma y'amakona, amakona neza uyareba imbere yawe. Wowe ikintu cya mbere ukora, winjira mu modoka. Amara kwinjira mu modoka, mbere na mbere ugomba kumva ko wicaye neza, kuko nta n'ugiye gukoresha ikizamini cya démarrage akubaza niba wumva koko wicaye neza. Iyo wumva wicaye neza, watsa imodoka. Wamara kwatsa imodoka, ukashyiramo vitesse ya mbere. Wamara gushyiramo vitesse ya mbere, ariko icyo gihe uba wambaye ceinture, mbere na mbere ugomba kubanza kwambara umukandara, ugashyiramo vitesse ya mbere, ukaregera neza embrayage, ugenda uzamura gake gake. Iyo wumvishe imodoka yawe imaze gufata imbaraga, cyangwa se wenda bamwe bakunda kwifashisha ijambo gutitira cyane, icyo gihe ushobora kuva kuri feri, ugarambika cya kirenge cyawe ku muriro, kwa gutitira imodoka yatitiraga cyane kukavamo. Iyo kuvuyemo, icyo gihe uba ushobora kugenda. Kugira ngo uve aho imodoka iparitse rero, ushobora guhaguruka kuri embrayage ho gakeya, cyangwa se ukazamura gake kuri embrayage, imodoka igatangira kugenda. Iyo imodoka itangiye kugenda ivuye aho iri, ugenda gake gake ucunga ikona ryawe. Tugiye kubabwira ibimenyetso ushobora gukurikiza mu gihe uri guhagarara mu ikona rya mbere ndetse no mu gihe uri guhagarara mu ikona rya kabiri. Turabikora mu kanya muri pratique. Nk'uko nari maze kubibabwira, imodoka ya démarrage iba iparitse inyuma y'amakona. Ikintu cya mbere ukora iyo winjiye mu modoka, uhita wambara umukandara. Wamara kwambara umukandara, ukumva ko wicaye neza, ugakandagira embrayage yawe neza cyane, ukayiheza ndetse na feri. Warangiza ukatsa imodoka yawe. Wamara kwatsa imodoka yawe, ugashyiramo vitesse ya mbere. Wamara gushyiramo vitesse ya mbere, ukamanura embrayage yawe, ukayishyira hasi. Iyo ibyo birangiye, utagenda uzamura gake gake embrayage yawe, gake gake embrayage yawe. Wakumva imodoka imaze gufata imbaraga zijya aho ushaka kwerekeza, cyangwa se bamwe bita gutitira. Yumvishe imodoka ititiye cyane, ushobora kuvana ikirenge cyawe kuri feri. Wamara kuvana ikirenge cyawe kuri feri, ukakirambika ku muriro, kwa gutitira kwashiramo, ukashobora kwegura kuri embrayage ho gakeya, imodoka igatangira ikagenda. Iyo imodoka itangiye kugenda, ugenda ureba ibimenyetso byawe, ucungira mu ruhande rw'ibumoso bwawe, ucunga amabara y'ikona ribanza mu makona abiri yegeranye. Genda gake gake, genda gake gake, kugenda wegera ya makona abiri, iribanza hepfo, wa mweru tugenda tureba, ugenda ushiramo gahoro gahoro, gahoro gahoro, genda gake gake, uricungira mu nguni y'ibumoso bwawe, gake gake, gake gake, gake gake. Iyo ubonye wa mweru wawe ugiye gushiramo, uramanura gakeya, ugahagarara, ugategereza ko bakubwira ko uhagazemo neza. Bakubwira ko uhagazemo neza, ukongera ukegura gake, ugatangira ukagenda gahoro gahoro, gahoro gahoro, ucunga wa mweru uhera ku ikona riri imbere yawe, ugenda urirebera mu nguni y'ibumoso bwawe, ugenda gake gake, gake gake, gake gake, ucunga wa mweru wawe. Wagera aho umweru ugiye gushiramo, usigaranye ibara ritukura ryonyine, ukamanura gake kuri embrayage, imodoka yawe igahagarara. Tegereza ko umupolisi uri imbere yawe akubwira OK, ko wahagazemo neza. Iyo amaze kubwira OK, ko wahagazemo neza, icyo gihe ushobora guhita ushyiramo feri yamu. Icyo gihe ikizamini cya démarrage wakoraga kiba kirangiye. Nk'uko mubibonye, ikizamini cya démarrage rwose ni ikizamini cyoroshye cyane, ariko abanyeshuri benshi usanga bagitsindwa kubera ko wenda ari ikizamini cya nyuma. Bisaba kubitegura, ukiga neza, ugafata umwanya wawe ukaza ukiga. Mwese rwose muhawe ikaze muri Action College, muzaze tubigishe, tubafashe mutsinde ikizamini cya démarrage. Ni nayo mpamvu mubona akenshi na kenshi abanyeshuri bacu badashobora gutsinda isomo rya démarrage, kubera yuko baba baryize neza, bagasobanukirwa, bakamenya bimwe na bimwe byibandwaho mu gihe uri gukora ikizamini cya démarrage. Ariko abenshi ugasanga baratsindwa kubera ko batamenye ngo ikizamini cya démarrage gikorwa gute, mu buhe buryo se, ni ibihe bintu byibandwaho mu gihe. Gukora ikizamini cya démarrage, kugira ubwoba, kudasobanukirwa, turari kugira ngo tubafashe, muze tubibasobanurire mu gihe muri kwiga démarrage, ndetse no mu gihe mugeze ku kizamini cya démarrage, tubafashe kugira ngo mubashe gukora cya kizamini cya démarrage mudafite ubwoba, mugikore neza kandi mutsinde, mubone permis. Murakaza neza muri Action College. Muzaze tubiteho, tubafashe, tubigishe. Gana Action. Permis na provisoire, gana Action. Babivuze ukuri.